Basabe bakagimana mwicare ububwe neza. Twishimiye kubana namwe uyu munsi nk'abaturage. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, turagira ngo tubashimire ko mutaje kudusura gusa, ahubwo mwaje no kuduha umuganda mufatanya n'abaturage b'uyu musozi mwiza wa Jari kugira ngo tubungabunge. Ariko ijambo nyamukuru ni iryanyu. Hano umuco w'ubutore warahageze, naho umuco w'ubutore turawufite hano. Intore ingabaganiza akarere ka Gasabo, ingabaganizi murasobanutse rwose. Nyakubahwa Visi Meya w'Umujyi wa Kigali, banyakubahwa abadepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, nyakubahwa ibikabu mu biro bya Minisitiri w'Intebe, nyakubahwa umunyamabanga uhoraho muri Midimar, abayobozi bakuru b'ibigo na komisiyo muri hano, harimo na nyakubahwa perezida wa komisiyo y'amatora, harimo umuyobozi mukuru w'ikigo RAB ushinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda, umuyobozi w'akarere ka Gasabo na bagenzi bacu bagize inama njyanama y'akarere ka Gasabo, abayobozi b'ingabo na polisi muri akarere, abayobozi b'izindi nzego zitandukanye kandi zuzuzanya muri hano, inshuti zacu za Koyika, ingabaganizi z'akarere ka Gasabo, twishimiye rwose kuba twaje hano uyu munsi kugira ngo dufatanye mu bikorwa by'umuganda. Umuganda usoza ukwezi kwa Werurwe 2017. Tukaba dushimira by'umwihariko
abaturage bo muri imirenge ya Jari, Jabana na Gasyata twakoranye umuganda dusibura imirwanyasuri ishyamba ryo ku musozi wa Jari. Gusibura imirwanyasuri no gucukura indi mirwanyasuri ni igikorwa cy'ingenzi bifasha kurwanya isuri nyine, ariko binafasha kugabanya umuvuduko w'amazi ashobora kuza agatera ibiza aho dutuye, aho dukorera, aho tugenda, ugasanga ibiza byangije ibintu byinshi cyane cyane muri iki gihe cy'itumba. Niyo mpamvu rero tugomba kureba ibintu byose bigomba gukorwa kugira ngo tubikore, kugira ngo dukumire ibiza, turwanye isuri. Birasaba ko dusibura imirwanyasuri n'imiferege aho iri hose, imiferege mu mijyi, imirwanyasuri ahahingwa, hagendwa, tugakorera isuku ku buryo amazi anyura aho yagenewe kunyura. Ndafite icyizere gikomeye hamwe namwe, kuko mwebwe baturage bo muri akarere ka Gasabo twakoranye umuganda uyu munsi, mwanyeretse umurava, mwanyeretse ishema mufite ryo gukora umuganda hamwe n'abayobozi banyu. Mwanyeretse ko umwanya wa mbere mwabonye umwaka w'imihigo ushize wa 2015-2016 mwaboneye ukuri muri abambere ko. Mukomeze rero kwa kwisonga. Ni muri urwego nabazaniye ubutumwa bw'umukuru w'igihugu, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nyakubahwa Paul Kagame. Arabaramutsa, arabasuhuza, arabakunda cyane. Yantumye kubabwira ko babashima kubera ukuntu mwitanga mu mirimo y'amajyambere. Yansabye kubabwira yuko ibyo mwakenera byose, n'ibyo bikorwa bindi byose by'amajyambere byo mwavuze bifite amabara atandukanye, byo mwavuze bituma abantu babonana kurushaho, abantu bagira urumuri, abantu bakisanzura, abantu bakiga, abantu bakavurwa, abantu bakavugana vuba na vuba kuri phone, kuri internet. Ibyo byose arabizeza ko muzabifatanya kandi nta kabuza bizagerwaho vuba. Ko murabizi neza kandi muramuzi, imvugo ye niyo ngiro, niko bihora bimeze. Intore, intore, intore ntiganya, intore ntiganya. Mbega baganiza Gasabo, nifuza kw'icyo mvuga mu ngingo eshanu ngufi. Icya mbere kirareba igikorwa cyo gutera ibiti, kurwanya isuri no gufata neza amazi. Uko mwese mubizi, ibiti ni ingirakamaro ku buzima bw'abantu n'ibinyabuzima byose. Ibiti bituma duhumeka umwuka mwiza. Ntabwo mubyumva mwese aha ngaha turi, turahumeka umwuka mwiza uturuka muri ibi biti. Mukaba mwaragize rero n'ishema ryo gutera utwatsi twiza, aho abantu bahurira bakaganira bahumeka neza. Iyo abantu bahumeka neza umwuka mwiza, arumvikana, bakajya inama, bakagira ibintu by'amajyambere bageraho byinshi. Umwuka mwiza duhumeka kandi tuzanira n'umwuka mwiza mu mibanire yacu,
tuzana umwuka mwiza amahoro mu gihugu no mu karere dutuyemo. Umwuka mwiza tugomba guhora tuharana, kandi ibiti ni ingenzi mu gukura umwuka mwiza duhumeka. Ibiti bimwe ndetse biduha n'imbuto tugafungura. Ibiti byinshi biduha ibikoresho dukoresha, n'ibi byose ni ibiti. Aho twicaye ku biti, aho turyama ku bitara ni ku biti. Ibiti tubikesha amajyambere menshi. Hari n'ibiti bikorwa nk'imiti tukivuza tugakira. Amababi y'ibiti yaguye ku butaka avanga n'ubutaka agatanga ifumbire. Ibiti n'ibyatsi nibyo bigize amashyamba kimeza. Ibiti n'ibyatsi nabyo tugomba gutera dufata neza ubutaka kugira ngo tubungabunge ibidukikije. Twiyemeje gutera imigano myinshi ku migezi no ku biyaga. Twiyemeje gutera ibiti byinshi. Hari ibiti bibangikana n'imyaka duhinga, hari ibiti biterwa ku bwinshi ahadakwiye guhingwa indi myaka. Mu Cyogogo cya Nyabarongo cyose kuba kuri Mwogo na Rukara na Mbirurume tukaza Amukungwa bigahura hose twumva kujya tuhatera ibiti. Kagera mu Bugesera dutera ibiti, kuzagera Kagitumba dutera ibiti. Akagera akaba kahuye Amuvumba. Hose wahanyura ukabwirwa nuko ari ibiti. Ubwo rw'ibiti rukikije imigezi. Ahantu hatakera imyaka aho ukomeza guta imbaraga tuhatera ibigori, tuhatera amasaka, tuhatera ibirayi, tuhatera ibishyimbo, kandi tubona bitera. Dukwiye kujya inama tukahatera ibiti. Ibiti bigahora bihari, tubisarura bishibuka. Ariko kugira ngo bitugire akamaro kurushaho, nkuko twahuje ubutaka tugahinga ibigori, dukwiye no guhuza ubutaka butari bwiza, butari bwo guhingwamo ibigori, tugahuza ubutaka dutera ibiti. Dutera amashyamba menshi cyane. Tugatera amashyamba mu Bigarama, ahantu tugatera amashyamba ariko tugahuza. Waba uri ku musozi ukareba Ikigarama cy'undi musozi hakurya kitagomba guhingwa, kiriho amashyamba menshi cyane. Iyo ugeze muri Amerika cyangwa i Burayi, kimwe uhita ubona uretse imijyi minini nyine ni ibiti byinshi kandi byiza. Amashyamba menshi, amashyamba afashwe neza cyane. Ntacyo baturusha na kimwe. Hari mu bwenge ntacyo baturusha, hari n'ubutaka turabufite two guteraho amashyamba, kandi turayakeneye no kubarusha. Ndetse dukwiye gutera ibiti byinshi, ibyatsi byinshi, kuko bituzanira n'isuku. Isuku y'aho dutuye, isuku y'aho dukorera. Ibiti, amashyamba n'ibyatsi turwanya isuri. Dukeneye kubitera kurusha uko bimeze ubu ngubu. Ko tugenda Abanyarwanda twiyongera mu bwinshi, nako dukenera ibiti byinshi kurushaho. Ariko kugira ngo tunabibone twabiteye bikure kandi bikomeze bikure tubigumane, nuko kubitema bigabanuka. Gutema ibiti tujya kubicana tubigabanye, ahubwo twitabire gutekesha gazi na biogazi. Ibiti tubibungabunga. Mu mijyi hose dufati ya mbere dutekeshe gazi. Mu cyaro gazi naho irimo irahagera na biogazi kandi irahari, ariko yarushaho kwiyongera. Bityo tugira amashyamba menshi abereye u Rwanda, tugira amaterasi y'indinganire twikoreye, dufate neza ahari kandi tubabyaza umusaruro. N'andi materasi agenda yikora buke buke,
amaterasi yose n'indwanyasuri yose tubitereho, tuyatereho ibiti n'ibyatsi. Amazi nayo ntawe utazi akamaro kayo. Amazi n'isuku nibyo buzima. Nta mazi ntabwo twabaho. Imvura iguye iba ari umugisha, tugahinga tukeza, ariko niyo itagwa tugomba kuba twarabyiteguye hakiri kare, tukaba twaracukuye ibyobo binini, amadamu, ibivaridamu byo gutega amazi menshi kugira ngo twiteganirize, maze imvura nibura dukoreshe amazi twibikiye, tuyakoreshe duhinga, twuhira imyaka, tuyakoreshe dusukura, tuyakoreshe tubona ingufu z'amashanyarazi dukeneye. Kubera izo mpamvu rero tugomba kuyafata neza cyane. Amen. Izo mpamvu maze kubabwira ku byerekeye ibiti, byerekeye amazi, byerekeye amashyamba, nibyo bituma buri mwaka isi yose yemeza kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'amashyamba, umunsi w'amazi, umunsi mukuru w'ubumenyi bw'ikirere, kuko ibyo byose tubikesha amazi dukeneye gukoresha kugira ngo tubeho. Niho rero umwanya wo gushimira abanyarwanda bose bitabiriye ibikorwa byari byateguwe hirya no hino mu gihugu mu rwego rwo kwizihiza iyi minsi y'ingirakamaro. Ndibutsa kandi abanyarwanda bose gukomeza gutera amashyamba menshi n'ibyatsi byinshi byagenewe ahantu hose, haba mu mirima, haba ku mihanda, haba ku masoko y'amazi, haba ku migezi no ku biyaga, haba ku misozi ihanamye. Tugira umuco wo gutera amashyamba, dutera ibiti, dutera ibyatsi, kandi tubifate neza, binjire mu muco w'abanyarwanda. Ingingo ya kabiri ngira ngo nyiri icyo mvugaho ni ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 23 Jenoside yakorewe Abatutsi. Kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ni inshingano ku banyarwanda twese. Ni n'umwanya wo kwibukiranya amateka y'imiyoborere mibi yaranze igihugu cyacu cy'u Rwanda kugeza ubwo ubuyobozi bubi bwariho mu 1994 bwateguye kandi bukayobora Jenoside yakorewe Abatutsi yahitanye abarenga miliyoni. Kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ni n'umwanya kandi wo gushimira ingabo zari za UPR Inkotanyi zahagaritse Jenoside amahanga yose arebera, zigafatanya n'abanyarwanda b'umutima kubohora igihugu cyacu. Kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi binadufasha kandi kongera kwiyemeza kurinda no kongera kurushaho kubaka ibyiza igihugu cyacu kimaze kugeraho, no kurwanya tudasubira inyuma abagerageza guhakana no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Dufite imbaraga nyinshi cyane zo gutsinda ingengabitekerezo ya Jenoside n'abayihembera bose. Ndashishikariza abanyarwanda bose, cyane cyane urubyiruko, kuzitabira ibiganiro bigamije kudufasha kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyo biganiro bizabera hirya no hino mu midugudu yose y'u Rwanda. Ibigo bya leta n'ibigo by'abikorera nabyo byasabwe gutegura hakiri kare ibiganiro byo kwibuka bizabigenewe abakozi bakora muri ibyo bigo. Guverinoma y'u Rwanda irifuza ko mu minsi yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi yazanafasha abanyarwanda bose kurushaho kuzirikana, kwegera, kumva neza no gufasha
abo jenoside yasigiye ibibazo byihariye bitandukanye, birimo ubumuga, birimo abapfakazi, birimo imfubyi, tuzakomeza kubaba hafi tubafasha. Tuzakomeza kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, tuzakomeza kubaka u Rwanda nk'abanyarwanda, tuzakomeza kuzirikana yuko gahunda ndi umunyarwanda ari gahunda ikomeye dufasha kwiyubaka nk'igihugu, dufasha kwiyubaka nk'abanyarwanda dufite icyerekezo kimwe. Ingingo ya gatatu nshaka kuvugaho bikeya irarebana n'umusoro ku bukode bw'umutungo utimukanwa. Umusoro ugomba gutangwa bitarenze itariki ya 31 z'ukwezi kwa Werurwe 2017 nk'uko bigenda buri mwaka. Tanga imisoro neza kandi ku gihe ni shema. Abasora agomba kugira iryo shema, ibyo biha igihugu amikoro yo kongera ibikorwa remezo hirya no hino mu gihugu. Ibyo bituma n'igihugu kigira ijambo mu ruhando mpuzamahanga. Nicyo gituma u Rwanda ruteganiriza urubyiruko n'abavuka uyu munsi azavuka ejo hazaza, kugira ngo amajyambere azahoreho aturuka ku misoro abene igihugu n'abakorera mu gihugu batanga. Turishima ko Abanyarwanda bamaze kubyumva kandi akaba bumva biha agaciro iyo basora. Iyi nayo byatumye ku ngengo y'imari mwaka ushize ibice bigera kuri 64% byaraturutse mu misoro yanyu abaturage b'u Rwanda. Ariko intego nuko igihugu cyacu cyakwihaza mu byo gikeneye gukorera abaturage ku rugero rw'100% imisoro y'Abanyarwanda, imisoro y'abakorera mu Rwanda ikadufasha kugira ingengo y'imari yuzuye nta gusabiriza, nta numwe bitera ishema. Ngo nihe rero umwanya wo gusaba Abanyarwanda bose gukomeza kugira ishema ryo gusora kandi bakifashisha ikoranabuhanga mu gusora. Ikoranabuhanga rikoresha internet, telefoni zigendanwa, mobile money n'ibindi byose by'ikoranabuhanga byifashishwaho kugira ngo abaturage bari gutumanya ku mirongo ku biro bya RRA. Bifuza kandi gukangurira abaguzi bose kujya basaba fagitire zitangwa binyuze kuri cya cyuma cya IBM. Igihe cyose uguze ikintu saba fagitire, kandi umucuruzi nawe yishimire guha iyo fagitire kuko agomba kuyifata nko gutanga serivisi nziza kwa mugana. Abamugana n'abakiriya baba muzaniye amafaranga bagura ibyo acuruza, nawe nabafate neza, bakire neza, abahe fagitire, ndetse n'uyibagire kuyakaye amwibutse ayimuhe. Bityo bizadufasha kumenya neza ibicuruzwa mu Rwanda uko bingana n'amafaranga byinjiza. Bizadufasha kugira imisoro igendeye ku kigero kigaragara neza, kigaragaza mu mibare. Ingingo ya 4 ngira ngo mbabwire ko irarebana n'amatora ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuri manda ya 3. Amatora azaba ku itariki ya 4 z'ukwa munani uyu mwaka wa 2017. Azaba ku Banyarwanda bari hanze kandi muri diaspora ku itariki ya 3 z'ukwa munani. Ndasaba Abanyarwanda bose bageze igihe cyo gutora batariyandikisha kubikora vuba kugira ngo bajye kuri liste y'itora, kuko aribwo bazaba babonye aho binjirira bajya kuri liste y'itora, bagira n'uburenganzira bwabo bwo gutora. Atarafata indangamuntu kare wagejeje imyaka yo kwifata bayifate, abiyandikisha kuri liste y'itora bayikore. Ndasaba abayobozi b'inzego z'ibanze, ndasaba komisiyo y'igihugu y'amatora, ndasaba NIDA, ndasaba Minaloc gufatanya natwe twese kugira ngo dutegure neza icyo gikorwa cy'amatora ya Perezida wa Repubulika azaba muri mwaka wa 2017. Muri aya matora ya Perezida wa Repubulika
azamuka munani nyine. Abanyarwanda twese tuzatwabukereye, tuzatora turi benshi kandi turi beza, tuzatora mu mahoro, tuzatora mu ituze. Twamaze gufata umwanzuro ukomeye wo kwigenera uko tugomba kuyoborwa, ntidushobora gusubira inyuma, nta n'umwe ushobora kuturangaza, kirazira. Ingingo ya gatanu nayo ya nyuma ngira ngo nyiri cyo mvugaho irarebana n'umunsi mpuzamahanga nyafurika wo kugaburira abana ku ishuri. Ni umunsi washyizweho mu rwego rwo kunoza ireme ry'uburezi ku bana bose, cyane cyane ku bana bakomoka mu miryango ikigaragaraho ubukene ariko igomba kubwikuramo. Ndasaba ababyeyi kumva neza ko kugaburira abana babo ku ishuri ari mbere na mbere inshingano yabo. Ababyeyi b'abakene bo mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe leta irabunganira, ariko ntabwo asimbura, irabunganira mu gufatanya kugaburira abana ku ishuri kugira ngo bige neza, bige badafite inzara, bafate ibyo biga kandi bishimire kuza kwiga kuko babyumva kandi uko bafite ishema ryo kwimuka bamaze kurangiza umwaka w'amashuri barimo. Ndasaba kandi abayobozi b'ibigo by'amashuri gushaka uburyo bwose bajye bajya inama ku buryo buhoraho, bakajya inama n'ababyeyi, bakajya inama n'abanyeshuri, bakumvikana no ku mirimo abanyeshuri bashobora gukora kugira ngo ibazanire amafaranga yakoreshwa mu kugaburira abanyeshuri, kuko abanyeshuri bagomba gukora isuku mu bigo bigamwo, abanyeshuri bagomba no gukora imirimo y'amaboko ituma bashobora kubona amafaranga yo kubatunga ku ishuri ku manywa. Hari n'abafatanyabikorwa bo mu rwego rw'uburezi benshi batandukanye. Intore banyacyubahiro mwese muri hano, n'ingabaganiza akarere ka Gasabo, ndagira ngo nsoze ijambo mwari mwampaye uyu munsi. Ndongera gushimira ingabaganiza Gasabo twafatanyije umuganda w'uyu munsi, ariko ndashimira n'Abanyarwanda bose bakoze umuganda hirya no hino mu mirenge batuyemo. Umuganda ni igikorwa cy'ingenzi, kiraduhuza twese abaturage n'abayobozi, kiraduhuza twese abakuru n'abatoya, urubyiruko cyane cyane rufite ingufu zo gukora. Igikorwa gikomeye gituma dukora twiteza imbere kandi kigatuma dusabana, kungurana ibitekerezo, bityo tukumvikana ku murongo tugenderaho kuko dufite icyerekezo cyiza twese tuganaho. Dukomeze rero dukorere hamwe, dukora umuganda, dukora n'ibikorwa byinshi, ari iby'abikorera, ari ibya leta, ari ibya société civile. Dukoresha amaboko yacu, dukoresha ubwenge Imana yaduhaye, dukoresha umutimanama wacu kugira ngo dukomeze twubake u Rwanda. Murakoze, murakarama, mugira amahoro y'Imana. Amashyi menshi cyane.
ba Bobisoro babegereye aho muri hose ushaka gucana uyu munsi ushaka amashanyarazi akomoka ku zuba You won't